تطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد. Muammar Gaddafi yayoboye Libya imyaka irenga 40 yose, gusa ariko yari inshuti y'ingenzi kuba mukundaga n'abamwishimiraga, ariko akaba inzozi mbi kuba mutinyaga n'abamwangaga. Abamwanga n'abamukunda bose bafite inkuru zabo kandi zihariye, gusa ariko wowe birashoboka ko waba nagakuru n'akanamba waba umuziho, ariko kuva bamwe bafite iyo bamuziho yewe kandi bakamuganiraho, cyangwa se ukaba umuzi neza ariko ntumenye niba koko ibimuvugwa ari ukuri cyangwa ibinyoma. Ese rata nawe waba warigeze kumva ko iyo Gaddafi aza kuba ariho ubu muri Afurika yose tuba dufite za robine twivomeraho za fanta kandi ku buntu? Imagine nawe iwanyu ufite nka kane ebyiri, imwe ari iy'amazi indi nayo ya fanta, uvoma ukanywa ugashira inyota, ubundi ukwezi kwarangira ukishyura amafaranga igice cya 20 gusa y'ijerekani. Uyu munsi nyuma ya twinjirane byuzuye mu nkuru z'umutegetsi Muammar Gaddafi wayoboye Libya imyaka irenga 40 yose, gusa wifuzaga gufata Afurika yose akayigira igihugu kimwe, ubundi akayikataho amareta, mbese nk'uko hari Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubundi hakabaho na Leta Zunze Ubumwe za Afurika. Ubu tugiye kureba buri kimwe kuva ku gufata ubutegetsi kwe kurinda ahizwe nk'ikinyamaswa ubundi akicwa urubozo. Nunyemerera kandi turareba uko Libya yari imeze mbere ikiyobowe na Gaddafi, yewe n'uburyo yabaye nyuma y'urupfu rwe. Uyu munsi biragusaba kwitonda maze ukareba video kugeza ku musozo ubundi uryoherwe kandi urasobanukirwa. Gusa ariko niba wishimira kandi ukaba ukunda kumva ibiganiro by'amateka, uyu niwo mwanya mwiza ukanza subscribe kubera ko amaze kugera ahantu hanyaho Man TV, aho dukura amateka mu nyandiko maze tukagufasha kuyumva no kwibukiranya mu buryo bw'amajwi. Reba ko wakanza subscribe, niba utarayikanda ikande maze ube mu muryango mugari wa Man TV. Ndisale Hasani, iyi Man TV, bahaye ikaze. من بكرة تخرج والله من هذه الليلة كل المدن الليبية والقرى الليبية والواحات الليبية. Ubundi mu mwaka w'igihumbi 1939 igihugu cya Libya cyayoborwaga n'umwami witwa King Idris wa mbere. Icyo gihe Libya yari igihugu gifite umutungo mwinshi cyane wa petroli, gusa ariko nubwo Libya yari ikungahaye ku mutungo kamere, ariko abaturage benshi mu gihugu bari bakenye cyane kubera ko amafaranga yavaga muri petroli yakoreshwaga cyane n'abari ku butegetsi ndetse n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, aho gushorwa mu bikorwa remezo byagakwiye gufasha rubanda. Icyo gihe Muammar Gaddafi yari akiri muto cyane akora mu gisirikare cy'umwami wa Libya, Royal Libyan Army. Yari afite ipeti rya liyetona cyangwa ofisiye muto. Rero umwami King Idris wa mbere yari amaze gusaza cyane, nibwo yaje kurwara indwara nyinshi gusa nini z'ubusaza, ubundi ajya mu gihugu cya Turkiya kwivuza. Maze ku itariki ya mbere Nzeri 1939 Gaddafi n'itsinda rye ry'abasirikare bato ryiswe Free Officers Movement bakoze igikorwa cyo gufata ubutegetsi, coup d'etat. Nibwo bahise bafata radio na televiziyo bya leta batangaza ko ubutegetsi bw'umwami burangiye. Mu ijambo rye rya mbere kuri radio, Gaddafi yatangaje ko ubutegetsi bwa Libya burangiye kandi ko igihugu kibaye repubulika ndetse n'abanyalibiya bagomba kungukira ku mutungo kamere w'igihugu cyabo. Abaturage hafi ya bose ba Libya basamanye yombi iyo nkuru kuko rwose bari bishimiye kumva ko igitugu n'uburetwa by'ingoma ya cyami birangiye. Gusa ariko iyo baza kumenya ko ufasha ubutegetsi ari nk'intare yinjiye ishyamba, bari kwifuza ko ingoma ya cyami itwara imyaka n'imyaniko. Nyuma yo gufata ubutegetsi, igihugu cyiswe Libyan Arab Republic, maze Gaddafi aba umuyobozi wacyo, president. Mu myaka ye ya mbere ku butegetsi, Gaddafi yahise atangira guhindura ibintu byinshi mu gihugu. Ku ikubitiro yafashe icyemezo cyo gushyira ubucuruzi bwa peteroli mu maboko ya leta, guhagarika ibirindiro bya gisirikare by'ibihugu byo mu burengerazuba ndetse no kongera amafaranga igihugu cyungukaga kuri peteroli. Icyo gihe igihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Abongereza byari bifite ibirindiro bya gisirikare muri Libya. Gaddafi yabirukanye avuga ko Libya igomba kwigenga kandi ko nta gihugu cyo hanze ashaka ko cyongera gutanga amategeko mu gihugu cye. Iki gihe abaturage benshi bahise bamufata nk'intwari y'igihugu, ariko ibihugu byo mu burengerazuba bitangira kumufata nk'umuyobozi uteye ikibazo uvutse. Ngaho ntega amatwi ijambo kurindi maze wumva aho bahera bavuga ko Gaddafi ari we muyobozi mwiza nyine wari ukwiye Afurika. Gusa niwumva uwo bahuje imikorere n'ubu ntutinya, ahubwo umwandike muri comment. Mu myaka yakurikiye Gaddafi yatangiye gahunda nyinshi zo kuzamura imibereho y'abaturage. Mu gihe cya mbere cy'ubutegetsi bwe, Gaddafi yubakiye abaturage amazu menshi, abadafite aho baba barahabona. Yashyizeho kandi amashuri n'amavuriro mashya, abatishoboye bashobora kwiga yewe kandi no kubona ubuvuzi ku giciro gito. Ndetse kandi yatangije gahunda zo gufasha abaturage bose kubona
amazi. Byakozwe n'umushinga witwa Great Man Made River wari ugamije kuzana amazi ava mu butaka iyo kure cyane ajya mu mijyi minini. Uyu mushinga wafashije abaturage benshi kubona amazi meza kandi wafashwe nk'umwe mu mishinga minini cyane ku isi. Kubera ibyo bikorwa rero mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani abaturage benshi batangiye kubona uburezi bw'ubuntu, ubuvuzi ku buntu ndetse n'amazu ku giciro gito kandi yewe n'amashanyarazi agera kuri bose kandi hose. Ibi rero nibyo byatumye benshi mu banyafurika icyo gihe birahira cyane ubuzima bwari butangiye kuryoshwa muri Libya. Ngaho none wumva uburyo n'abavuga nabi Gaddafi icyo bamuziza. Nubwo ari ibyo yakoraga bifasha abaturage, ubutegetsi bwa Gaddafi bwatangiye kunengwa cyane. Umva, abantu benshi bavugaga ko Muammar Gaddafi yari perezida mubi kubera uburyo yayoboraga igihugu cya Libya akoresheje ubutegetsi bw'igitugu, kudaha abaturage uburenganzira bwo kuvuga icyo batekereza no gukoresha igisirikare n'inzego z'umutekano mu kubuza abaturage kwigaragambya. Ubundi igihe Muammar Gaddafi yari perezida nta matora yiremewe mu gihugu cya Libya. Iyi niyo mpamvu yayoboye imyaka 42 yose. Hano nta muntu n'uyu n'umwe wari wemewe guhangana nawe mu matora kuko we yiyitaga umuyobozi w'impinduramatwara aho kwitwa perezida. Kuri Gaddafi we demokarasi yari ikizira. Ibi nibyo byatumye abantu benshi bavuga ko yigaruriye igihugu nk'umwami. Ku butegetsi bwa Gaddafi kandi kwicwa no gufungwa byari bya buri wese wageragezaga kumunenga cyangwa avuge nawe ubutegetsi bwe. Hari benshi bapfuye barahambwa ariko hari n'abandi bazimiraga neza burundu, ukibaza niba barapfuye cyangwa se ari bazima, ahubwo wowe ugasanga urinze usaza ugitegereje umuntu ugaheba burundu pe. Hari ubwo wasangaga yarakatiwe urwa burundu cyangwa se yaranapfuye kera da kubera kwiha kuvuga ibitagenda neza ku butegetsi bwa Gaddafi. Gaddafi kandi yafashwe nk'umwe mu bayobozi ku isi bashyigikiraga ibikorwa by'iterabwoba yewe no gufasha imitwe yitwaje intwaro. Ibihugu byo mu burengerazuba byamushinja uruhare mu iturika rya Lockerbie bombing rwatumye Libya ifatirwa ibihano bikomeye n'ibihugu byinshi. Ariko sumva gato uburyo Gaddafi yayoboraga igihugu. Uburyo bwe bwo gutegeka bwari bushingiye ku gutera ubwoba abaturage no kugenzura buri kintu cyose. Ubu nibwo yashyizeho inzego z'ubutasi zikomeye zagombaga kugenzura abaturage, gutega amatwi ibiganiro byabo no gutanga raporo ku banenga ubutegetsi ubundi bakabihanirwa. Kandi ntugire ngo ni ukubana gusa. Ibi byatumye abantu benshi batinya burundu no kuganira ku bya politiki yewe no mu ngo zabo. Noneho ikintu kirenze ibindi ku butegetsi bwa Gaddafi, nta shyaka n'iri na rimwe ryari ryemewe, nta perezida n'uyu n'umwe wari wemewe kuko nawe bwite ntiyari perezida oya, ahubwo yari umuyobozi w'impinduramatwara nk'uko yiyitaga. Gaddafi wakimara kwegura Idris yahise akuraho amashyaka yose avuga ko amashyaka ateza amacakubiri, ahubwo ahita aca iteka agita Jamahiriya, ijambo risobanura ngo ubutegetsi bw'abaturage. Gusa nubwo byari bimeze uko, nta muturage n'uyu n'umwe wagiraga icyo avuga, ahubwo we nyine yashakaga kuyobora igihugu cye mu buryo bwe. Mu gihugu cya Libya kandi ku gihe cya Gaddafi nta binyamakuru byigenga byari bihari, ahubwo radio na televiziyo byose byari ibya leta. Inkuru zamunengaga zose ntizashyirwaga hanze. Ibi nibyo byatumaga abaturage batabona amakuru y'ukuri. Gaddafi kandi yahise anashyiraho amategeko n'amabwiriza ntarengwa y'igihugu. Rero rimwe mu itegeko ryari rikomeye cyane cyari igitabo yanditse we ku giti cye akita The Green Book cyangwa igitabo cy'icyatsi. Iki gitabo cyabaye nk'itegeko gikomeye ry'igihugu, cyahise kijyanwa kwigishwa mu mashuri kandi abaturage nabo bagombaga kugikurikiza. Cyavugaga ko demokarasi isanzwe itari nziza, ahubwo ko abaturage bagomba kuyoborwa mu buryo bwe yise Jamahiriya. Ubu butegetsi rero tubonye nibwo bwaje guhitana abanyeshuri benshi ba kaminuza bagerageje kwigaragambya bamagana ubu buretwa. Akoko maze ingabo n'abasirikare ba leta birara mu bana, ubundi barabarasa, ubwoba noneho nyabwo butaha imitima ya rubanda. Mu myaka yakurikiyeho Gaddafi yatangiye kwivanga mu ntambara zo mu bindi bihugu byo muri Afurika. Aha nibwo yohereje abasirikare n'ingabo mu bihugu bitandukanye nka Chad, Uganda ndetse na Sudani. Ubu bwo yashakaga nawe kugira uruhare runini muri Afurika ndetse rimwe na rimwe agafasha imitwe yitwaje intwaro. Ibi rero nibyo byatumye bamwe mu bayobozi bo ku isi batangira kumufata nk'umuntu ushobora guteza ikibazo gikomeye ku isi yose. Nibwo rero mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1986 indege za United States Air Force zagabye ibitero bikomeye muri Libya, cyane cyane mu murwa mukuru Tripoli. Muti byagenze bite? Mu gihe cya Perezida Muammar Gaddafi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakoresheje igisirikare cyazo kirimo United States Air Force mu kugaba ibitero ku gihugu cya Libya, cyane cyane mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1986
1986. Ibi byabaye cyane nyuma y'igitero cy'iterabwoba cyabereye mu mujyi wa Berlin mu gihugu cy'Ubudage, aho abantu benshi b'abasirikare b'abanyamerika bakomerekeye ndetse abandi barapfa. Icyo gihe leta ya United States yashinze ubutegetsi bwa Gaddafi gutera inkunga imitwe y'iterabwoba yakoze icyo gitero. Mu rwego rwo kwihorera rero no kuburizamo ibikorwa by'iterabwoba, Perezida Ronald Reagan wayoboraga Amerika icyo gihe yategetse kugaba igitero cyiswe Operation El Dorado Canyon. Icyo gitero cyagabwe n'indege za United States Air Force zibifashijwemo n'igisirikare cyo mu mazi US Navy. Rero bateye ibirindiro bya gisirikare bya Libya, ibigo bya leta n'ahantu bakeka ko hakorerwa imigambi mibisha y'iterabwoba i Tripoli na Benghazi. Impamvu nyamukuru z'ibi bitero rero zari uguhana Libya kubera gutera inkunga iterabwoba, kurinda abanyamerika bari mu mahanga no kugerageza guca intege ubutegetsi bwa Gaddafi bwashinjwaga guteza umutekano muke mu bihugu byinshi. Ibi bitero rero byangije byinshi muri Libya kandi byatumye umubano wa Amerika na Libya urushaho kuzamba mu myaka yakurikiyeho. Ubundi Gaddafi arakarira byiteka abayobozi bo mu bihugu by'uburengerazuba. Reka ngushimire cyane aho tugeranye kuri uyu munota. Uri uw'agaciro, uri uw'ikirenga kandi uri uw'icyubahiro. Kora subscribe kugira ngo inkuru n'ibiganiro tubategurira bijye bikugeraho mu ba mbere. Ariko kandi niba wakunze iki kiganiro kandi like, ubundi utere comments. Muammar Gaddafi ntabwo uyu munsi tumusoje, ahubwo turamusubitse. Ejo tuzagaruka noneho turebe uburyo uyu mugabo ukomeye nka Gaddafi yavuye ku butegetsi yishwe urubozo. Nje ndi Sale Hasani, iyi ni Man TV, ndabashimiye.